uretse Yes, reka tubahe ikaze mwe mwese mukomeje kudukurikira hirya no hino mureba amashusho yacu ku Kamena Mutwe TV n'urugamba M23 ndetse na FARDC bakomeje kurwanira mu misozi miremire haba imisozi ya Masisi ibibaya bya Rucuro ndetse n'ahandi. Uyu munsi mu gitondo M23 yakubise FARDC FDLR Wazalendo mu misozi wa Karenga. FARDC iriruka iyabangira ingata mu gihe M23 yahise iza ikahakaba ikahomeka ku bindi bice isanzwe ikontrola, ariko yari intambara itoroshye. Imirwano yatangiye mu gitondo birangira rero iyo ntsinzi yiyegukanye M23. Ubwo bivuze iki? Bivuze ko kuva Karenga ujya Mushaki ni birometero bitarenze bibiri, ariko nanone kuva Karenga ujya Mushaki ni birometero bitageze kuri bibiri, ariko kuva Mushaki nanone uza Sake ni hato cyane, ku buryo ni ukuvuga ngo imirwano ibi iri mu birometero bitarenze icumi uza mu mujyi wa Goma. Abantu bakibaza ati se kuki M23 itatatse Goma iciye mu kibaya, ariko nanone abandi basesenguzi bakavuga ngo ntago byari gukunda kuko mu kibaya ntago M23 ari kwiroha mu bifaru biri za Kanyarucinya birahangaho kwa Mama Olive. Bivuga ko rero ishaka kuba yakinjira Goma idakoresheje iriya nzira y'ikibaya kuko ibona ko FARDC ariho yashyize imbaraga. Ku munsi wejo twari muri press conference ibunagana aho twabonye kabisa M23, perezida wa M23 Bertrand Bisimwa, Rodet Kanyuka, tubona Canisius Munyarugero, tubona Majoro Wiringoma basobanura icyatumye begura imbunda bakajya kurwana. Ni press conference yari itabiriwe n'abanyamakuru b'imihanda yose haba ba Uganda, u Rwanda ndetse na Congo nyirizina. M23 isobanura imigabo n'imigambi yayo, ariko twaje kubona uburyo abaturage bakunze M23 ibunagana, tubona activities zikorwa, tubona uburyo umupaka abunagana utu activities zihari. Ariko ikintu cyatangaje abantu ni ukubona perezida wa M23 Bertrand Bisimwa aherekejwe n'abasore kabisa bafite intwaro, ariko nanone Bisimwa yavuze ko izi ntwaro abasore bamurindishije ngo nizo FARDC ya nizo nizatawe n'abahibu ubwo barwanaga ku rugamba M23. Izo ntwaro irazifata zikaba arizo zirinze Bertrand Bisimwa. Warebaga ku matako y'abasirikare bakuru ba M23 hariho pistoli zigezweho, haba iyo Wiringoma afite ndetse n'abandi basirikare, ibikoresho by'itumanaho, ibyombo, utibagiwe na drones, bafite telefone zigezweho zigurutse ama drone. Wabonaga ko ni ibintu byabo, ni ibintu biteguye ku buryo bwabo. Mu by'ukuri ukibaza ati aba bantu kweri koko ni inyeshyamba? Kibaza ati aba bantu bafite ibikoresho bimeze gutya, aba bantu bafite systeme yubatse gutya, aba bantu ni inyeshyamba? Porte par uwari ufite ijambo ni Bertrand Bisimwa, perezida wa M23, asobanura impamvu bafashe intwaro, avuga n'intego yabo. Atariko nanone icyatumye dufata intwaro ni umutekano muke wabaga mu burasirazuba bwa Congo na n'ubu gikomeje. Mauaji watu wanauawa kama nyama, abantu baricwa nk'inyamaswa, ubwicanyi, batu wananyanyaswa, abantu bariba, abantu barashimutwa, abantu barakubitwa, barakohoterwa. Ibi byose nibyo byatumye dufata intwaro turarwana. Ati by'umwihariko abantu bavuga ikinyarwanda bari mu bwoko bw'abatutsi, agerageza gukliningi ikibazo, baramubaza ati perezida kuki bigaragara ko murwanirira ubwoko bw'abatutsi? Ati M23 yabirimo abatutsi gusa. Aravuga ati nkanjye mbikubwira sindi n'umututsi. Umuvugizi wa Laurent Kanyuka
n'ikimenyimenyi avuka muri province imwe na Kisekedi agenda asobanura avuga ati twebwe n'abakongomani bishyize hamwe bashaka guca akarengane gakorerwa muri Kivu ya Majyaruguru mubaza ikibazo kuki batinya Goma aravuga ati twebwe ntago dutinya Goma kuko icyo dushyize imbere ntago ari imirwano ati twebwe dushyize imbere ibiganiro kuba leta ya Kisekedi yakemera tukaganira atariko nanone nibatemera kuganira ingabo zacu zirusha izareta ubushobozi ati kuko dufite abahibo bafunze dufite ingabo z'abarundi dufite wazarendo dufite FDL ati ibyo byose mu gihe gito tuzabatumaho mu itangazamakuru twongere tubibereke ariko nanone bamubajije kuba muri Kivu ya Majyaruguru Masisi za Rucuro batazatora bamubaza ati Kisekedi bazamutora nibazabayoboye namwe iki gice murwaniramo muzaba nimwe muzaba muyoboye abaturage aravuga ati oya turi hano n'abaturage abaturage ni inshuti zacu turabakunda ni ba mama wacu ni barumuna bacu ati twebwe icyo dushyize imbere ni uburenganzira bwacu ati leta ya Kinshasa ikwiye kutwumva tukaganira wiri Ngoma mu kiganiro n'itangazamakuru bamubajije uburyo yagaragaye Kiwanja ajya guhaha aravuga ati nari ngiye kugura ibijumba naguze n'amakayabo kuko numvaga ari byo nshaka kurya ati kuki abaturage bagukunda bwana majoro aravuga ati njyewe nta kibazo ngirana n'abantu nakuze nkundwa n'abantu ati ni nayo mpamvu ubona nyine ndumu w'abantu ati njyewe nta kibazo bamubajije kukana kutwana tw'udukobwa twari twaje kumureba wiri ngoma bana abana bawe ati oya n'abana banjye ariko ntagara abana banjye singiye mbabyara ati n'abana n'icuti rero ubona ko abantu bari bamwisanzuyeho bunagana ubuzima bwaragarutse abantu barahinga abantu baracuruza abantu bakora ababaji twabonye ababaji mu by'ukuri bavuga ati ibunagana abaturage turagana bavuga ati ubuzima twebwe turabufite hamwe na imwe tuwa tubanye neza ariko ibifaru byari byahitaga bizenguruka umujyi ibifaru by'ingabo za yase z'abarundi wabonaga ko ibunagana ibintu bimeze neza cyane ngo rero dutegereze kabisa turebe bizaherera hehe M23 ikomeje kuvuga ati twebwe ni ibiganiro ati se ibiganiro ntago ari imbaraga nyeze M23 mu gihe leta ishaka kurwana ati niba bashaka umuriro tuzawubaha kuko turi tayari komeza dukurikire twebwe twitwa Akamena Mutwe TV ku mirongo y'urugamba tugenda tukugerera aho abandi batinya kugera twebwe tukakugerera kamera ndetse n'ijwi ryacu rimeze neza cyane ubu tuzagenda tuba
gambaba yumva gute ari mashaka ko igihugu feelings yumva gute urimo uragira ku sinzi cyo wifuza oya general ndarangi none imeze nabi ariko nagerageza nta kibazo rwose ariko ufite morale nyinshi cyane kubera iki turashaka kabisa kugora kubera abayica baragerera nabi ariko gahunda yacu ni kugora abaturage bacu gusa nakunze nabonye ubona abaturage hano ukabishimira mukabasuhuza ese bo bamererwa bate amakuru yanyu bagenda bayamenya mushaka mukabasura nabonye muhura n'abaturage hano mukabasuhuza bona babishimiye babakunze ni babiri wacu ba mama wacu bene wacu tumeze neza nabo na kibazo rwose uburere hano kubera babiri wacu tujya tubona amakuru hanze aha rero yuko bavuga ngo rimwe na rimwe ngo babarashaho ibisasu ngo bantu ngo bapfuye cyane rimwe tukavuga se ibintu nibyo mu by'ukuri iriya migambi nabi leta ya Kongo ifite hatari amabombe cyane ku baturage ariko iminsi mike ya tuzayikemura dufite umuti tuzabikemura murakoze Presida ararinzwe pe Yeah.